Hello guys, murakaza neza kurikiza pictures. Uyu munsi tugiye kureba ibintu bitanu abantu benshi bibaza kuri YouTube. Intro. Ikintu cya mbere abantu benshi bibaza kuri YouTube, amafaranga YouTube ihemba abantu ava hehe? Bamwe bakeka ko amafaranga YouTube ihemba abantu ava kwa shitani, bakavuga bati amafaranga ntago bishoboka. Ariko niba ushaka kumenya neza amafaranga YouTube ihemba abantu kuri channel ukunda se cyangwa YouTube channel ukunda kureba, kanda hano hejuru urabona video nakoze isobanura neza kuntu umuntu ashaka kubona amafaranga YouTube channel yinjiza. YouTube amafaranga ihemba abantu bakora ibijyanye n'ibya YouTube. Ayo mafaranga ava muri ma publicity cyangwa ama ad aca mu mavideo baba bakoze. Kugira byumvikane neza, YouTube ni akazi nk'akandi kose, ni televiziyo nk'izindi zose. Nk'uko televiziyo idashaka kubasha kubona amafaranga yishyura abanyamakuru bayo, niko YouTube nayo niba nta ad yabonye ntabwo yakwishyura, niba nta ad zaciye muri video zawe ntabwo yakwishyura. Bivuze ko igihe YouTube ibonye ama ad ikacisha muri video zawe, niyo mpamvu uba ugiye kwishyurwa. Cyane ko abantu bamwe batishyurwa amafaranga angana kubera ko niba video zawe zicamo ama publicity makeya, bivuze ko ntabwo uzabona amafaranga angana n'ay'umuntu video ze zicamo ama ad menshi. So yumvikane neza rero aho YouTube ikura amafaranga ihemba abantu bafite ama YouTube channel. Ese ko ama video aca kuri YouTube ari menshi, ntabwo YouTube yuzura? Ikintu nakubwira nuko nyiri YouTube ariyo company bita Google, no kuvuga ngo bafite ama server ashobora kubika ama video menshi atandukanye mu buryo bushoboka. Bivuze ngo ntabwo YouTube yakuzura niyo mwashyira ama video angana gute, kubera ko company ariyo Google iba yarashoyemo amafaranga menshi. Ntabwo rero video zishobora kuzura, ahubwo wowe niba ufite passion yo gukora video, kora video nyinshi zishoboka, cyane ko izo video nyinshi ukora zishoboka arizo zigufasha kugira ngo YouTube ibashe gutanga video zawe bishoboka. Niba ushyira video imwe mu kwezi kuri YouTube, ntabwo uzigera umera nk'umuntu ushyira video enye ku munsi. Ikintu ugomba kumenya ni uko ugomba gushyira video nyinshi zishoboka, ntabwo YouTube izigera yuzura nk'uko ubitekereza, kubera ko bafite ibikoresho byinshi bihagije n'amasava menshi kugira ngo babashe gushyiraho content yawe. Kandi content yawe amafaranga itanga za yama ad yose aca muri izo video ni umutungo bagomba gukoresha, ntago baburaho babibika. Nta kuri kuba kuri YouTube. Ese koko nta kuri kuba kuri YouTube? Aha ndagira ngo nkubwire ngo iyo utekereje gutyo uba wibeshye, kuko abantu benshi, ibihugu byinshi bikura ubumenyi kuri YouTube. Umuntu nibaza ikintu agashyira video kuri YouTube igisobanura, noneho wa muntu utakizi akaza nawe akakigiraho. Bivuze ngo YouTube igira uruhare runini mu bumenyi cyangwa se mu gutuma abantu bamenya ibintu byinshi bitandukanye batari bazi. So niba ufata YouTube nkaho ugiye kuza kurebaho ibintu bya comedy, imiziki gusa, aho ngaho uba wibeshye, kuko YouTube ishobora guhindura ubuzima bwawe igihe ubashe kuzaho uje kwiga ibintu bitandukanye. Ikindi kintu ukwiye kumenya ni uko YouTube hari abantu bavugisha ukuri, bigisha abantu, basharinga inama zishobora kukugirira akamaro mu buzima. Nk'uko tumenyereye abantu benshi bashobora kubeshya abantu kugira ngo bakurure abantu baza kureba video zabo, ariko ntabwo ariko abantu bose bavugisha ibinyoma cyangwa se bababeshya kugira ngo urebe video zabo. Cyane cyane ko hari abantu bashyira ubumenyi butandukanye kuri YouTube batagamije kubona views, batagamije kubona amafaranga, kuko batigeze bemerera YouTube ko bagomba gucisha ama ad mu video yabo kugira ngo ibashe kubishyura. So abo bantu rero bavugisha ukuri kubera ko bashaka gusharinga ibitekerezo byabo bitandukanye. Ikindi kintu abantu bagiraho ikibazo ni igihe utekereza ko ibiganiro ukora cyangwa se ibintu ushaka kuvuga kuri YouTube abandi bantu babifashe. Ntabwo ari ukuri. Uruhare rwawe rurakenewe, ndetse video zawe zishobora kurebwa
ku buryo buri hejuru igihe ukoze video nkize, cyane cyane ko utazigera ubisobanura nkuko abisobanura. Ikindi ntuzigera ubivuga nkuko undi abivuga. Niba nice hangaha ndi kuvuga imbere ya kamera, undi muntu muzanye ukamutereka ukundi gusobanura ibi bintu ntago ariko yabisobanura. Bivuze ngo dufite impano zitandukanye. Niba ufite passion, niba ukunda gukora ibi bintu, fata kamera, recording yaba telefone yaba iki, none urangiza uvuge video zawe uko ubyumva, cyane ko nta muntu ugeze ufata content. Nawe uruhare rwawe rurakenewe kugira ngo ugire icyo ubivugaho igihe ufite iyo passion. Ese YouTube ihiramutse ihombye, abantu batagiye cyangwa bakora ama video byagenda gute, bajya mu gihombo? Ndagira ngo nkubwire ko YouTube ubu ni company ibarizwa mu kigo gikomeye cyane ku isi bita Google. Ntabwo bishoboka rero ko ishobora guhomba. Niba ufite icyo cyizere cy'uko ubigiyemo wahomba cyangwa se ikazagwa hasi ukabura ibintu byose, witekereza gutyo, cyane ko ufite kubikora ukubyumva, ufite kubikora ukubyumva, ufite kubifatanya n'akandi kazi ukora. Ariko niba ugiye kubigira full time ugakora YouTube igihe cyawe cyose, asiranse naguha cyangwa se icyizere naguha ukwiye kugenderaho nuko YouTube ari ya company ikomeye cyane, ifite ibikoresho idashobora gutuma YouTube ihomba cyangwa se ngo iveho burundu nkuko abantu benshi babitekereza. Abantu benshi ku isi batunzwe na YouTube. Niyo mpamvu niba ufite content, niba ufite ikintu ushobora gusharinga abantu cyagirira abantu akamaro kigahindura ubuzima bwabo, kitabiba urwango cyangwa ngo gikore ibindi bintu bitajyanye n'ibyo YouTube igusaba gukora, ndagushishikariza kuba wagikora ukagikora wumva ufite sekirite, nta kibazo ufite yuko igihe kimwe YouTube izahomba. Nibingibi nari nabateguriye uyu munsi, nifuza kubaganirizaho ku bijyanye na YouTube. Niba ukunze video kanda like, wandike comment niba hari igitekerezo ushaka kuduha, ukore subscribe niba utari wayikora. Niba kandi warayikoze, duhurire kuri video ikurikira. Yeah, done.